Maze iminsi umutwe umbabaza kuva nava mu ntara, nkavuga se Mana, igihe cyanjye cyo gutaha kirageze. Ese dufite umuvandimwe wacu umwe w'ihuye twakoranye indirimbo, Emi, mushiki we yarwaye, yishwe n'ikibyimba cyo mu mutwe, yararwaye stroke. Nangiraho umutwe wandya cyane, nkavuga ngo Mana, se igihe cyo gutaha kirageze? Nshuti bakunzi b'Umuringa Films and News Update, impamvu nzanye iyi video hano ni ukugira ngo buri muntu wese ajajinge, yibaze ati: se ibintu abantu barimo kuvuga bati Vava baramuroze, Vava baramuteze, Vava bamugize gute? Dufitanye n'umuntu, nimba uzi ko ngiye gutaha, buri muntu wese dufitanye ikibazo mpe ngikemure. Nari maze iminsi abantu baranyaprodinga indirimbo, channel yanjye barayambuye monetize. Monetize. Ye, ubwo nkabwira Imana ni Imana uzamfashe nzatahe nta muntu n'umwe mfitanye nawe ikibazo cyangwa naririye ideni. Wageze aho wumva neza ugiye gupfa. Hari igihe umutwe undya kuko ndwara igifu, gikandira mu bitugu, kikandya, kikanyokera, nkumva yuko ngiye gupfa, ko nanyuze mu cyuma mbasaba ko bambaga baranga. Noneho ndibuka dogiteri arambwira ati: Vava, ati rero ndabona igifu aricyo kizakwica. Ubwo rero iyo cyandiye cyane, mpita ntekereza rya jambo dogiteri yambwiye, nkavuga ngo Mana, ngiye gupfa, umfashe nzapfe ntawe ndi mu ideni, umfashe nzapfe ntawe mfitanye nawe iki. Bivuze ngo ubu ufite iminsi ibaze. Ubwo rero urumva ni byinshi twashimira Uwite, ntawe umenya igihe azapfira, ariko byanze bikunze iyo urwaye ukagera habi. Umuntu wese ukurikira Umuringa Films and News Update akaba atari ingumba y'amatwi, amaze kumva ibyo dogita yabwiye Vava, umuntu ukivuga ngo Vava yishwe n'amarozi, Vava ngo baramuteze, ngo ibiki n'ibiki, ngo Vava bamuhaye inyama zitongereye, Pasita Claude yaramuroze, ngo mpano y'Imana niwe wamuroze, inshuti zanjye, ni ukuri ko Imana, biragaragara ko abantu aba youtubers bo mu Rwanda bisa nkaho turi kwigaragaza nabi imbere y'aba diaspora, imbere y'abantu bo hanze turimo turigaragaza nabi, turitesha agaciro. Vava niba yivuze ati: jyewe dogiteri yarambwiye ati igifu nicyo kizakwica. Reka twumve iyi videwo, reka tuyumve gatoya, twumve iyi videwo Vava ari mu bitaro, ubwo Dr M yari yamusuye n'abandi banyamakuru. Wumve uko Vava yavuze, wumve niba bidahuye neza neza n'ibi ngibi arimo kuvuga ahangaha mbere y'uko apfa, mbere y'uko ajya kwa muganga. Wumve niba bidahuye. Ese ni ukuvuga ko aba ba youtubers bo mu Rwanda batigeze babona iyi videwo, iki kiganiro ntabwo bigeze bacyumvaho? Ndaribwa cyane, ngura imiti yo hanze ihenze, ngura mu mafarumasi imiti iramenda, abantu bose bangemuriye, harimo n'uwo mumama wo hanze, mama Bebe, Imana iba umugisha. Ndarembye cyane rero, nabwiraga abafana banjye uko merewe. Imana nimfashe ikankiza, nzakora ikiganiro kirambuye nihabaho gutaha, kandi nabwo nta kibazo mfitanye n'Imana, nta n'uwo dufitanye ikibazo, kuko mfite uburibwe bwinshi, ndokerwa mu bitugu no mu mutwe. Uboneza igitambaro, none ubundi gutega igitambaro, kurambura amaso gutya ntabwo byankundiraga, ntabwo byankundiraga, ndarembye cyane. Ngira ngo murabibona, abakunzi ba Umuringa Films and News Update, ko ibintu byose byisobanuye. Abantu bareke kubakiniraho ku mayinite yanyu, ku ma bundles yanyu, ku matelefone mwiguriye, bareke kubakiniraho babatesha umutwe, bababwira ibintu bidasobanutse, babavane mu rujijo. Vava ntabwo mpamya ko yishwe n'uburozi, Vava yishwe n'indwara yari asanganwe amaranye igihe y'igifu, nk'uko dogiteri yabimubwiye ati igifu gishobora kuzaguhitana, ndetse mu nda hanamurya gatoya, akavuga ati nshobora kuba ngiye gutaha, kuko yari azi icyo dogiteri yari yarangize gute yaramubwiye. Abantu rwose mureke gupfa ubusa, DJ Brianne, Bosco Impaya, mureke gupfa ubusa mutukana nk'abashumba kandi muri abantu bakuru. Niba Imana yarabagiriye neza, hano mu Rwanda dufite ikibazo cy'ubushomeri, Imana iguhaye agacano. Bosco Empire ukubiseho biremeye, subscribe ziruzuye, ariko ntushaka kugira ngo ibintu bigende neza, urimo uraterana amagambo. DJ Brian, uri umubyeyi, ni ukuri niko wavuze ngo umwana wawe na mama wawe ngo ntabwo bakeneye kumva ibi bintu ngo n'ibiki. Just nawe menya ko umwana wawe ejo ntabwo azakomeza kuba umwana, azakura afungure channel yawe asanga urimo gutuka abantu b'abagabo ngo ni imbwa. My friend, Ibi ntabwo ari byiza, mureke gupfa ubusa, mureke gutwikira kuri Vava. Ni ukuri, ukuri kurigaragaza, ntabwo ari ukuvuga ko iyi video mutigeze mugera gute muyibona. Nshuti bakunze b'Umuringa Films and News Update, rero ndabashimiye ko mwabanye nanjye mu kiganiro. Ibuka gukora subscribe, like and share kugira ngo inkuru zacu zijye zikugeraho ku gihe. Ciao ciao, ndabakunda cyane, mukomeze mube amahoro.